bamwe uradaryo hera cyane ngira nyine ubundi ubundi wanyumva gute ubundi cyane numva guri umugabo muremure munini cyane munini cyane ariko ibyo nabibonye ndabona ko ari kinini nta kintu kigutunguye se ikintu umbuye nari nzi kuri muremure Uzabona ndi mugufi? Uko nabitekereza. Gatetereshane. Na uti hano haruguru. Uze iyo mugende muri aya mazi ni mutinya. Amazi aya nta kibazo. Kuko dufite security yaje. Kandi ngize ngo mamutinya. Aya mazi dufite na kereka kera bikirenga shyira kwa tinya. Una kibazo. Bayo na kibazo. Ubimeze neza. Nta kintu waba. Nta kintu waba. Sha wapfa. Oya. Ituremo kado. Uzi koga se? Nese wabaye icyaho mu ijosi. Zamura gutya turebe. Kutivuza se. Unywe binini. Ubu uzi koga? Kutagiye kwiga se. Urajye kigo. Kado wararetse ndagufashe. Kato, nago wiga. Oya? Wiga mu kangahe? Arambeshye nago yiga uyu mwana. Ahubwo umbwira uri umurobyi nawe se? Uri umushaka kuzajya uba umurobyi hano? Eh, hararuguru. Uroba ifi zitwa nguki? Dutoya. Nta mitego ugira se? Eh, kubera iki? Eh, twa tundi turobesha gutya? Ah, ubwo se hari udufu ubona mwana? Amafi makuru si urayabona ubwo? Amafi manini? Ya yandi nkariya nyine. Akabazo k'amatsiko. Tujya kumva muri pasiteri. Niba atari ibanga usengera ku Kibungo Ville. Muri ADP. Nanjye nsengera muri ADP. Umudugudu wa Mabare. Eh, Mabare. Asa ubwo muba mwumva mufite amatsiko yanjye? Mabare naza nta kibazo. Bivuze ngo ariko ubundi mwa munyumva mute kuri radio mumbwize ukuri. Gute munsobanure neza gute munsobanure ubundi twe tubushyira muri karase byose mu yindi minsi uri umunyamakuru ariko ku wa gatandatu guhera ku cyumweru ku cyumweru nyine ubwo cyagiye tuba tucyita ku wa gatandatu no ku cyumweru saa moya kugera saa yine kiriya gihe uri pasiteri bifata mu yindi minsi ufata nk'umunyamakuru Eh mwumva Imana yaragiye impa impano nziza cyane cyane rwose eh gusa hari ikintu ejo ngo turimo tuvuga hari amagambo avuze ngo ukeneye na perimu muzansengere nzayibone turaje kuba arabaye pasiteri na perimu nzayibone na perimu ni yegoye abo ni taje ariko urumva ko ibyo uvuga byose tuba tugukurikiranye abarobyi baroba twa tundi duto babaga hari inzu eh ni bariya eh babari ku bintu byo bitwa aze jamu kugiye gutera hano babaga ngo barasha gusigara eh hano hakurya ibinzo zizatu zirasubira Eh urabyumva mu gitondo? Ngendi tayari. Naje nje. Naje nje sana. Ariko uyu bwa mbere wangu mu bwato? Oya. Na cya gihe njya rwa manyako mu majyaruguru. Abanje mu bwato. Atandukanye n'abantu baturage b'ingo aba nibo baroba twa dufite dutoya bakoresheje iyi mitego ariko babandi baba bazifite mu mabase zira zirobwa na ya mitego dusanze hariya imwe y'umukara rirunze hasi
Oya.